Mani mumu jishamishi ubu irikoti ni rya gatatu mbonye mu byumweru bibiri Imana ibivuzeho garuka hano pasiporo natunze ya mbere nange bari bayinguriye nange nkuguriye pasiporo kandi kuko Imana yampaye ibirere by'ingendo ejo bundi nakoze urugendo rurerure ngenda mu bwato amasaha atatu nawe Imana iguhe kugenda mu bwato nabugenzemo ngiwa wakubwiriza abajiba bagenzi bacu yewe nabugenzemo ndimo mva muri Espagne naye nerekeje Tanje naye ndimo mva mu mujyi witwa Maraga nawe Imana iguhe n'indi muri Mer Mediterranee nawe Imana iguhe kugenda muri ibyo birere abo muri kumugenda babwiriza ubutumwa bwiza ibyo bintu Imana yajyaga bivuga buretse ujye kwicara gato protocole nzanira icyo cyubahiro nakubwiye reka ajye mu modoka anziremo costume nziza irimo iyi costume iri muri costume z'icyubahiro costume ya carte nushaka kuyifungure Imana yambwiye ngo ninkwambike icyubahiro Imana yavuganye nanjye ibintu bikomeye nyimara kukugurira no pasiporo ugiye gutangira ingendo urugendo rwa mbere uzanajyamo Imana irambwiye ngo nzakwishyurira itike y'indege ariko amen haleluya urakoze cyane Pastor Theogene nange Zaburi nshya reka dukomere Imana mashyi twese hamwe mwicare mugubwe neza mu izina rya Yesu haleluya haleluya uzamura ibiganza turamukanye haleluya haleluya Imana iduhane umugisha mwinshi twese dufate biradusoma dusoma ijambo ry'Imana usanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe plutôt turasoma igitabo cya Yesaya ibice 66 umurongo n'uwa kabiri Yesaya 66 igitabo cy'ubuhanuzi bwa Yesaya ibice 62 umurongo wa kabiri abafite ibiri meze nk'iyanjye ni ku rupapuro rwa 700 6 mu isezerano rya kera reka tuhagere reka dusome haranditse ngo nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe n'abami bose bazabona icyubahiro cyawe maze uzitwa izina rishya rihimbwe n'Uwiteka Imana idufashe cyane amen reka nunge nsubiremo iri jambo ry'Imana dusanze muri iki gitabo cy'ubuhanuzi bwa Yesaya ibice 62 umurongo waho ni uwa kabiri haranditse ngo nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe n'abami bose bazabona icyubahiro cyawe maze uzitwa izina rishya rihimbwe n'Uwiteka Imana idufashe cyane amen reka tuvuga amazina yacu ni umuco mwiza abaganira ijambo ry'Imana kugira ngo babashe kumenyana n'ubwa mbere mbanye namwe ariko turishimye Imana ibitwemere nitwa Niyonshuti Theogene ndi umugabo mfite madamu n'abana 4 abakobwa 2 n'abahungu 2 kandi n'abana beza basanasi bana banjye turasa uhereye ku mfura kugera kuheruka kuvuka amaze kuba inkumi nziza
yujuje amezi atandatu siko yatangiye kurya we ariko nda ejo mushumba ejo bundi mperutse kuzengereza daimon ubundi Yesu nagira icyo agukorera nubwo igini ridapfa uretse gatunkurikire ariko hari ibyo data wa twese akora igini rikazezenge ni madamu wa Roma magereka yumve ko ndi kwigisha ndimo ndigisha shere mani shimwe ko basigaye banaduhamagara nigeze ntunga telefoni ikagishiramo umuriro ari ugucana gatoroshi no kumva radio none banteye pipe mwana yewe ibintu byose bindemera mashine ibintu byose bindemera mashine ibintu byose bindemera ubuhamya niyo ngenda ndubuhamya no kuma karinye ngo mvuge Yesu ubwabyo nubuhamya kuko ari giye wabagufite ibibyigana muri weho ushaka kuvuga kaburarinye kazinduka ukaza karukicira imbere bikagera saa kumi ugeze ku murongo nk'uwa gatandatu baza bakwimura none kuva nicara na urajimura bamaye n'agapasi ibintu byose bindebera abashe rero umwana wanjye yatangiye kurya ejo bundi mperutse kuzengereza daimon ninjira muri alimentation njya kugura selelac none icyambabaje ni kimwe sinari nzi ko zigira amezi nagiye niyemeye niho baba barambonye ati pasiteri ati karibu genda niyemeye cyane bati mumeselelaka baba barambaje ngo ameza angahe mpita mubaza ngo kubera icyo ushaka kumenya amezi y'umwana wanjye ngerega zigira amezi ubwo ndagukopeje nujya kwigura uzagenda wiyo wabajije amezi ariko haleluya aho imana igereje ikora tubaye tuyishimiye ndayishimiye ibyumve nge ibintu byose binyicira daimoni ibintu byose binyicira daimoni ejo bundi naguze n'ibindi bitaranje uyu mwana avutse neza ni ukuri kw'imana mushimiriye rero umwana avutse neza ni iki cyatuma tudasasa ibintu byose binyica muzimu merutse no gutahana igipaki cya papier jenique sike ibintu byose binyicira iki umuzimu asamwe nimuzibonye mugeze Kigali si biziranyenze ariko dushimira imana wetu dukomere data amaze tumushime nase wajya kugura igipaki cya papier jenique cya 2500 ukirira mu mibare njyewe ibintu byose binyicira iki umuzimu akazeze njyewe ibintu byose mbibonamo amashimwe ngeze hano nakererewe imodoka ari nyisize hariya ruguru imana ishimwe ko sigaye mpura na mbutiyaje imana ishimwe ko na mbutiyaje isigaye imfata ubundi kwari ugutarasa hari ingendo ubu hari icyiciro ubamo si byo Fred hari icyiciro ubamo kidahura na mbutiyaje icyiciro ubamo kitagira mbutiyaje niyo zaba zegeranye urihenge ku gacamo masaha yagiye dukeneye kumva ubuhanuzi n'imirimo y'imana murumva nayitaye no ku mihanda ndahita nshayo honge kuyireba amani niyo mpamvu ntatinda ubwo rero nzigisha ubutaha ndumva ndi mu mwuka w'ubuhanuzi umushumba wanyu ajya abaha ubuhamya twarababaranye ntimukamubone mu modokari z'umukara n'amavesi ujye ubuvuga n'utabivuga
nzajya mbivuga siwe wandaritse twakatanye umujyi cyo bita ariko kwambara neza ni ibya kera yafunga gastira ariko zitagira ikintu ari sakintu sakintu kibuka yigeza ntumira bankuzaho yarantumiye mfite umushumba bakoranaga nkubitana nawe icyo gihe nari narumye mbese umuntu watinyukaga kuma mikoro yabaga yuzuye umwuka we umuntu watinyukaga kuma mikoro nenaba rero twabaga tubana mu mamba babaga bazi ibindimo noneho bantumira abashumba babo bakansekurana nawe bakavuga ati hanga noneho bigenda biranga bavuga ati humura izatugaruka imana ishimwe buriya warampamagaye ndavuga ati nashimye imana uriya muntu wo muri himbaza imana imuhe umugisha dufitanye ama niwe twari turi kuvuga ati kangarukira hari ibintu umuntu aba yibutse ba Joel Joel niwe wa mbere wanjyanye kuri YouTube twakoranye ikiganiro amfashe ku ngufu yamukwepa nabaga nifitiye ubwoba bwaracanze asanga ku ishuri barafashe ati ntucika ufite ubuhamya ngo nubwire abanyarwanda batuye isi by'Imana yagukoreye mfite ubwoba nibwo nahise mvuga agahinda ndagasobanura naho linye ziri ku uriya twarababaranye haguruka ntibakakureba ubutubi bagire ngo mwana wo kumushumba ariko nta na mashini yagiraga twajyaga muri siberi kafe ujye ubivuga gutiraho twandikira inkuru muri siberi kafe ntibakatubonye bagire ngo turabejo turabakera ariko twari twarakubizwa 2008 nibwo yanditse inkuru yanjye bwa mbere ariko ninde wakubona itaragutwikurira Fred niwe nahaye namuhaye mikoro bwa mbere yambaye imyenda y'ishuri ubwo rero hari amateka mutubonye ubu ari bwo Imana idutwikuruye ariko twakoze umurimo twubahisha Imana kama mariyoneri we n'intama yanjye arabizi tuvi ubutare umujyi tufashe kubera data wa twese ndumva ashaka guhanura mu ijambo rye yesu ashimwe twasomye ijambo ry'imana nkurikira sindenze iminota 15 reba kwisa twasomye ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'ubuhanuzi bwa Yesaya 65:2 umurongo wa kabiri haranditse ngo amahanga yose azabona gukiranuka kwawe ngo n'abami bazabona icyo mbese bazabona icyubahiro bazabona gukiranuka amahanga kandi nta handi bivuye ngo bivuye ku izina uhawe n'Uwiteka kandi ngo ritari ririho nkurikira neza ngo ntago ryari ririho nta n'ibimenyetso byo kubaho byaryo ariko kuko ari Uwiteka ngo rihimbwe ako none ijambo nkuzaniye riravuga ngo ibatize idakeneye amazi ikumpera izina rishya ababyumvisha Imana ibampera umugisha ndabasengeye data bampera izina rishya nkurikira ndagira ngo nkubwire ko indi mitungo yose irangira igata agaciro diplome wakoreye lisanse wakoreye imyaka n'imyaka iyo urengeje amezi 6 ufunzwe ita agaciro nibyo cyangwa sibyo wubaka inzu wacisha katereplare bari gukora umuhanda igasaduka bitiki agace ukora rubuma abahanzi iya mbere igasinzira ugakora iya kabiri kugira
kugira ngo yongere gukanguka ibintu byose bitiki agaciro ushaka umudamu ananutse uvuga ati amen ndashaka tay française ukamukubita igikoma akahita bakibonke ugashaka umugabo uvuga ati ni gutya ejo akazana indi kageririya cyangwa umubumbu ukamubana danja kuma ahagaze kandi ntacyo utakoreye umugabo wawe ibintu byose birashira imyenda irashira ibintu karangira ariko ikitarangira ni izina nkurikira tuza wumve umutungo w'umuntu bwite ni izina ubu nta mikino usigaye umubyara uva kwa muganga izina rya ryibitseho byo mvuze murabyumvishe irangamimerere umukozi w'irangamimerere asigaye abakubita avuka umukubita umutungo we bwite witwa iki akarikorana dede akarikambakambana akarimerana amenyo akaryigana garidi akaryigana primeri akaryigana sogonderi akarishakana akaribyarana akarirwarana akaripfana bakanarimuhambana bakaryandika no ku musaraba umutungo w'umuntu bwite n'izina niyo mpamvu mu bintu imana isezeranye umuntu mu bintu imana ikorera uwo yahamagaye ntago ishobora kugukoresha itaraguha izi Wundi mu masaha tugira tuyitwa n'ibintu bigeze kuri bitanu amazina tugira mu buzima busanzwe tuyahabwa n'ibyiciro bigeze kuri bitanu icyiciro cya mbere ni amazina twitwa n'ababyeyi kandi hari igihe batwita bitewe n'igihe barimo kumva umwana bamwise mbarimo mbazi ukahita uvuga uyu mubyeyi ajya kwita umusaza marimo mbazi yari atuye ahantu ha danje amazina ya kabiri ni amazina twitwa n'igihe igihe kirakwita ubishaka utabishaka kirakubatiza icyo usabwa ni ukuyoboka igihe ukagendana nacyo iyo utagendanye nacyo kirakuvuna emera kuri mu gihe cyo kudahabwa agatu use nacyo ubwirize jaride n'ishyamba igihe nikigera uzahabwa agatu naho nutabyemera gusa nacyo nutabyemera gusa nacyo uzishyiramo abashumba n'ababishope kandi barengana uri mu gihe cyo kudahabwa mazina ya gatatu ni amazina twitwa n'ibyago ubishaka utabishaka birakubatiza iyo wapfushije so na nyoko bakwita impfubyi ubu naho nari kwepera ninde pasiteri wese umwe wo kuri YouTube wese umwe w'impfubyi ndicikireheze ubishaka iyo wapfaka wapfushije umugabo akwita umupfaka ntaho warikike amazina ya kane ni amazina witwa n'ibyo ukora utwara igare bamwita nde utwara moto bamwita nde utwara imodokari bamwita nde utwara indege bamwita nde umusirikare bamwita nde umuganga bamwita nde ubu njye banyita nde pasta ngahe bashirirwanye se amazina witwa nibyo ugira gute nibyo ukora ariko haleluya haleluya ariko ayo mazina yose data nawe agira irya nasomye bibiliya irambwira ngo icyakoze abamwemeye bose bakizera izina bahita bahabwa ubushobozi bw'izina tutahawe n'amashuri bw'izina tutahawe n'imiryango bw'izina tutahawe n'ubutunzi izina ryo kwitwa umwana w'imana data kumera izina kandi iryo zina ryo kwita umwana w'imana riherekejwe n'ibintu bibiri icya mbere ngo riherekejwe no gukiranuka ijambo rya kabiri ngo riherekejwe n'icyubahi mu bintu data asezeranya atasiga icyubahiro kirimo
Arabizi. Arabizi ko umuntu yaremye agikunda. Niyo mpamvu uzabona umuyede aho yirirwa tarasa. Ayahiga bamucira masatizani yo simatwe kalori we. Ariko yagera muri restaurant. Kuri truasaz. Sa ozi kigikomash. Ibesha ekenye miwe salari kuko muta kandi ayirirwamo nibirenge. Meleza kiridaho arimaragaruriza icyubahiro kuri truasaz. Cha kindi yiriwe yagize gute. Niyo mpamvu mu by'Imana isezeranya icyubahiro. Neno kumunyarwana we yangaga Niyo amusora mu nzara iburare hanze ahita kubwira ngo mvira mu rugo simvira uko turemye twanga iki agasuzugura mu byese umva ndagusengeye data kumpera icyubahiro oh haleluya kandi reka mumurikira neza soreza hanga icyubahiro data atanga ni igiherekezwa n'amavuta Jomvuza sinzi na mu byumvishe. Nicyo amavu imbaraga z'umwuka. Buryo waririmba nkaroza muhando waririmba nkaba Frank na ba Frank baririmba nkawe ari kiriya timu yose. Niyo umwana w'umukobwa uvuye hano kuririmba. Burya mwaririmba kimwe nabo bakaririmba nkamwe ariko ni mwarushara rube. Ari witwa Michael Jackson ngo bajyaga bamara amezi atandatu bategura podium azarimo bakaririmba bakarwara imitima ariko amavuta Yesu atanga umwana w'umukobwa arahagarara nakarira natwe tukarira naho ndeberera natwe tukagira gute tukarira uriya musaraje afate mikoro twese tuzamu iyuvu We have which Kigali. Wabunda. Ari kwa mavuta uyu mushumba ntaga ari wamukunze. Nta ko cyara mutamureba gasa. Hari yati kwahere centre kwa padi. Hanu muri jarid. Tumanukira sonatibe ko mutamurebaga. Mukunza mavuta ari muri. Kwa muta Turukare mugakoma amashyi mukajya singiye muyakomera mu mutima mbavuga ngo mana wongera undindira ya mavuti bubasiga bashaka kuntwaza bibiri urumva mushuma abe ati sindakuruzaye intwaza ubuta ndebe kimisi yisuni cyara ko mutayi najyaga soko mu Kristo sanze ku muryango akamwe ngo Yesu nashimwe mu roko Uyumve ko nta kintu cy'abandi ntahanye. Ndagusengeye Imana ikumpera izina. Ndagusengeye Imana ikumpera iki kandi tuza gatankubwira tuza ntuzibaze iby'Imana ivuga ngo ubishakire inzira. Umva ntuzibaze iby'Imana ivuga ngo ubishakire inzira. Ubwabyo byishakira iki igihe iyo kigeze. Igihe iyo najyaga nicara mu iteraniro umukristo negera akahita akikira ishakoshi avuga tejo hari uwo batwaye telefoni tu kajya ndeba akahita akikira ishakoshi none ubu akoze ko nanjye mfite biro we siko abakristo baza ngo mbagire inama we akuzi ko byakwemera wa undi bajyaga basakatire uzi ko urajya ngo nibyo byonyine se uzi ko nanabasezeranya we bigakunda we wa undi bajyaga basaka ku muryango we ndabasezeranya bagafatana ibyari ibyaha nka byeze umurimo ukorwa n'abashumba gusa Fred ihangane nyine amavuta ufite ntago yabafatanya ngo bivemo ntago yabafata Fred ni inshuti yanjye yamaye n'inka ubwo uruva re tuba tuziranye ariko ntiwabafatanya mani
Izina gaciro n'izi uziyo ndi kubafatanya fashe bibiri nge pasta niyo shite Eugene kubwubashameshwa n'ijambo ry'Imana nitoro rya adepar nyirambegeti abaye umugore wa rudomoro rudomoro abaye umugabo wa nyirambegeti cy'Imana yafatanyije nta wagitanduka mbikoze mu izina rya data wa twese mwana n'umwuka wera amen bagataha bakarara nawe agaciro niza mama Lionel we wahanuye ugahagarara mu giti ugahagarara muri parafo ariko ntiwabafatanye ntago wabafatanye agaciro n'izina ndagusengeye ngo Imana ikumpere iki izina izina kandi igiye kuguha izina ntawe ibaze igisha inama iri gukubita irifiye njye nari imbobogogose ibikoresho byose mbifata byose nikubita abyita kuroringa mani tureba abantu bazi imvugo yitwa kuroringa bazamuye buriya bariya bose baracomye mushumi ntago wabibonye utarageze wangu babyita gusepfuza mani kandi umaze kwikubita uhita ufata bawusi yawe ntago wagenda nka Babiloni none uwagenda agaca asigaye agenda nk'umupasiteri ntago Imana igisha inama ngo mbese tumuhe izina iritegereza kareba mu bizi gakuramo abashumba ikajya mu bacuruzi karebamo igakuramo abashumba ikajya mu baganga b'abadogiteri igakuramo abashumba ikajya mu bashoferi igakuramo abashumba ikareba imbobo zigiye gukuraho naho ikazijyamo igakuramo ndayishimye Imana ibampera umugisha mwinshi ijambo ryatubwiye ngo iguhaye izina rishya rihimbwa aka kanya riherekejwe n'ibikoresho byacyo ubundi hari ibikoresho biherekeza izina byitwa amafala ngo umupasiteri uvuze amafaranga ndayavuze amafaranga ni ibiba ibibazo mwaje mwese mwikoreye igisubizo cyabyo ni amafaranga abarwaye bazabagwa hakeneye amafaranga ngo burire indege bajye kubaga abakeneye akazi ni kashi mukeneye abahungu muri hano mwabuze uko murambagiza mbabwire ko iyo nta kantu ufite ntawe ukumva nta nubwo urambagiza uvuga ikikujyanye ubwo se uterese bakakwaka nimero iri kuri WhatsApp cyangwa wayikurahe uvuga iki kujya iyo nta kantu ufite Imana ibampera amafa n'abayafite yongera ikomeho mani munungi ibiganza muvuge ngo ikomeho nawe nanone mushumba kuguruka yikoze iriya garuka ni mama Lionesha ejo bundi nayo yarashyu ngo yaragwa ako nanjye mu nsengero nzaguruke mwana ibisubizo byose by'ibibazo mufite kandi Imana irayafite tagira ngo iyategetse yawe
Nubundi umuntu aherutse kumbaza ngo ugira konte muri beka ndikiriza. Undi se naye kuba nyimwe imari cyari kirongagiye kunyiba kunyezikoroka. Narayo. Undi nta cyari bari bagabanyije abakozi wacu wacu higeze haba amavugurura bagabanya abakozi bahera no kubatarize nanjye rero mfite atandatu abanza yonyine bahita bagakata nanjye ubwo nitangiye iteramo kandi nta kosa bakoze none se narize mitanje banjendeyemo ngiye kumva numva umuntu arampamagaye ngo ugira konte muri beka ndikiriza ngo yinyohereze ndayimwoherereza maze kuyimwoherereza nko umunota wari utarashira mpita mbona miliyoni zirindwi kuri telefone akamesaje noneho hari igihe ubara amazeru ukajya usubiramo ukongera n'urumuri we ukongera urumuri sharing winure ngiye kumva numva arambwiye ngo hari akamesaje ubonye ati maze rero baba bavuga neza batuje impamvu wo uvuga ucuranwa no stop mbese uvuga no stop ni igihe abantu bayavuga bayafite bavuga gake nta wasiwasi impamvu uvuga no stop ni igihe arangije arampamagara musanga mu mujyi sanga ni abagabo babiri kuri shiki bari kumwe n'umudamu ukiri muto barambwira ngo baguhe iki mpita nakaji ya pome niyo nzi nongeraho n'inyange ji ya pome y'inyange niyo nzi naho rero hari amaji bazana mu kirahure ugasanga afite nk'ama etaje atatu ntago nzi uko bayita bati bameji ya pome kandi ubwo mba nakarashe bya danje ji ya pome y'inyange batangira kunganiriza barambwira ngo ntago tuzi ariko turi muri bamwe ni groupe nini batwereje ngo tuze tukugezeho ubutumwa umunsi twari ducitse intege wadusubijemo imbaraga umunsi twari twihebye twashubijwemo ibyiringiro ibikomere igihe byari byaratwishe watwigishije uburyo umuntu abana n'ibikomere twari twarabuze uko dutanga imbabazi twarabuze imbaraga zo gutanga imbabazi ku batwiciye waratwigishije tumenye inyungu zo kubabarira batadusabye imbabazi twamenye ko ADPR yakwirukanye ntidushaka kuzabona abana bawe basabiriza cyangwa bicwa n'inzara amafaranga ubonye si ayo kugura inzu turabizi ko ugikodesha si nayo kugura ikibanza turabizi yuko utagira inzu nayo kugura imodoka kugira ngo ukore tagisi abana bawe tutazigera twumva bishwe n'inzara ku mutima ndavuga ati muyizane njye kwivugira ubutumwa n'ubundi ko bari bayashyizeho se mpita nyigura ubu nanjye mfite imodoka nayiparitse hariya abo bantu mwavuze ngo Imana ibahe umugisha iyo ngeze aha ngaha mbwira abo turi kumwe ngo Imana izi ikibanza ntiwigirire nabi ku buzima bwawe imana izikigize gute ikiba modoka yari imaze kuza bandi bishyira hamwe bangurira ikibanza we uzi ko ubu nanjye ufite inzu we ubuhamya bw'inzu sindagutegura mbese ni ama episode kubutangana n'ubusi uzaho umuntu akubwira ngo umukozi w'ima namenye ko atangiye kubaka wambabariye ukaza nkagwasima subwo uramubabarira cyangwa ahubwo ujyayo uramubabarira cyangwa ujyayo
Nanjye ubundi mu nzima nyubaki kandi koresheje abantu kandi inzu ifite imiryango yo kuri banka pani imwe basunika igenda ku mapine ifite amatara arimo muziki meruka kujya kwigisha muri fosco ya kwa Bishop Masengo sibyo ayita fashwa ayita mama karo yose yo mu nzu ambana menshi no muri jaride nyasasamo ndumwe mu bapastor bafite amakaro muri jaride habye mibare ngo yasubizeho baguha amafaranga yaje ari ayimana sengereza daimoni no muri jaride yasira kora mu kiganza cyukwegereye umuntu umwe nkubwira ijambo mumbwire ngo Imana ikumpere izina rishya munyeganyeze umubwire ngo Imana iguhe izina rishya muhaguruke dusenge Imana karibu umushumba karibu usengereze inama uzibwire Imana ibahe kandi uyibwire iguhe izina bihuye na cya kindi kandi munyemerere mite njya kureba koka Vewiti kanje nge nayise Vewiti mu rwego rwo kuzengereza umuzima ariko ni Karina e aho nayisize ari haruguru urumvira ku muhanda simunyeme murareba nk'ababyemeye Imana ibaho umugisha mwinshi cyane mufatireho nanje umushumba wanyure kuko twababaranye azengereje umuzima ahita nkubita agasambare ndabivuze bwa Rambya treka nicu muzimu mu mutunga ibiganza bwa Imana mu mugisha mushumba na wihagane ndabivuze buriya wewe naguze ikintu ukoze hano amarange bari kumvangira amarange hano ruguru barimo baramvangira amarange ugeze kuri tape ya amarange narimba sigayemo 40,000 buri icyo ukoze nagukiza ateretse hanze ibyo nzabishura bari kuyasiga ntabyo ariko nzi ukagira ngo bari byo na kandi ndimo mubwira ngo niba bagiye gutaha bayatereke hanze ndaje magusa bizinesi rero urumva akoreshejwe n'umwami ndagenda mite nyishura Imana ikumere umugisha mushumba izina kandi ndabyibutse nibutse byinshi ntukajye utanga ubuhamya nzajya mbugutangira ari igihe mutubona mu makote mukagira ngo ni ibintu ni agaciro k'amavuta uzi gutumira umuntu ntago mwe mwakumva uwo mubaba kwabaga twaranye mu byumba by'amasengesho kwasenganye mu buvumo mu mashyamba aza amavuta ndimo nza amavuta arimo kabwira uwo bakorana atari umukozi w'Imana ndi burari kuzaza atumurarike ndabyibuka icyo gihe nazanye na madamu urabyibuka n'umwana wawe mushumba aratureba abona dufite inzara nk'iyo muri 87 ngira ngo ntaranavuka turicara tutavuze urabyibutse none yantumiye nawe ni umushumba nanjye ndi umushumba turimo turavuga nerona nta n'iminota yamwe hari iminota wampaye ni ngiye gusubona ko bikwiriye nkagabanya mwanyemera tugakomera Imana amashyi reka agihagaze hano reka munyemerere tumusabire umugisha ariko bavandi uyu mugabo aranejeje ariko mukunda ubuhamya ugira pasiporo garuka hano
pasiporo natunze ya mbere nanjye bari bayinguriye ari ubuhamya najya mbaha kubera rimwe na rimwe kubera ko natura ibintu binini cyane arigiye rimwe na rimwe dutanga ubuhamya tugasanga ari uwo bwakomeretse tukabyihorera ariko araho tujya tubutanga Yesu ashimwe ariko buriya pasiporo ya mbere natunze ni umuntu wari uyinguriye yitwa Giscard Imana imumugisha arayingurira urugendo rwa mbere rwabomotse nahise njya I Yerusalemu urumva kugurira pasiporo kayita I Yerusalemu bwa mbere Imana ihita imbwira ngo nanjye njye ngurira abantu amapasiporo njye naguriwe imyaka itanu ariko njye mbagurira imyaka icumi nawe narayikuguriye harya sinzi n'abandi n'abandi niko Imana yambwiye nanjye nkuguriye pasiporo kandi kuko Imana yampaye ibirere by'ingendo ni ukuri pe nagiriye umugisha kuwiteka iyo sabye viza bayima mu minsi ibiri y'ibi bihugu mwita ko bikomeye bahita bama ni umugisha iyo nkuguriye pasiporo rero mbafunguye n'ibirere by'ingendo Imana yamishuriye pasiporo yonyine Imana yamishuriye mboni kwambika icyubahiro gikomeye nicara nkabona ndimo ndakwambika icyubahiro njye narababwiye umugisha wanjye jyewe uba mukurekura murabizi jye nigisha gutanga murako nigisha gutanga ni njye bigomba guheraho kugira ngo waboneke imbuto zo gutanga uwo mwana ureba uri inyuma yawe mama Lionel ni murumuna wa madamu nagiye kurambagiza umugeni nari nambaye itese na spress urumva ndabyibuka we na ndagenda ngezeyo uwo ngo yarahekeye akana babasirimo amwe babahekeye akana hano mu ndasha nanjye njya kurambagiza mukuru we nambaye itese na spress uko ngenda nkubita gutya nambuka urumva na yindi mutoma ni bibiliya agera mvuga ni ruka yaranditse ariko Imana ivuga ngo nzabagerera neza ni ubuhamya bukomeye mujye muvuga Imana yabakoye aho tugeze simwe mwahatugeje twagejejwe n'Imana murabyumva bene data haleluya ni Imana yatujyanye ejo bundi nakoze urugendo rurerure ngenda mu bwato amasaha atatu nawe Imana iguhe kugenda mu bwato nabugenzemo ngiwa wakubwiriza abaji bagenzi bacu yewe nabugenzemo ndimo mva muri Espagne nayo nerekeje Tanje nayo ndimo mva mu mujyi witwa Maraga nawe Imana iguhe n'indi muri Mer Mediterane nawe Imana iguhe kugenda muri ibyo birere abo muri kumugenda babwiriza ubutumwa bwiza ibyo bintu Imana yajyaga bivuga buretse ugiye kwicara gato protocole nzanira icyo cyubahiro nakubwiye reka ajye mu modoka anziremo costume nziza irimo iyi costume iri muri costume z'icyubahiro costume ya carte ushaka kuyifungure Imana yambwiye ngo ninkwambike icyubahiro Imana yavuganye nanjye ibintu bikomeye nyimara kukugurira no pasiporo ugiye gutangira ingendo urugendo rwa mbere uzanajyamo Imana irambwiye ngo nzakwishyurira itike y'indege ariko ari ishyari mufite naryo turimo turitoza kuzajya twubakira ama etaje abahanuzi none se uzubakira ama etaje abahanuzi utaramenya no kubanza ubwabyo kubanza gukora bya bindi by'ibanze uyu mugabo afite ubutumwa bwiza
ubutumwa afite abantu barabukeneye isi irabukeneye uyu mugabo akwiye gushyigikirwa uyu mugabo akora ibintu abantu benshi cyane batakora uyu mugabo ni umuntu ugenda agakura abantu ku muhanda abana babaswe n'ibiyobyabwenge akaba ijambo ry'Imana akanabagabo ariko ubundi tuganire barokore akanabajyaniwe bakabiwe ahubwo uravuga inzu akwiye amazu sinzi niba bino bintu mubizi akwiye inzu ahubwo nimuze mushyire muri iki giseke muravuga ngo arimo aravuga ngo namuhaye namwe nimuze mumuhe muzane muzane mufate ku mafaranga muze tumuhe dore shenge nimushaka gutunga amafaranga ujye mushyigikira nabi Imana yahamagaye uyu mugabo afite abahungu bangahurera abahungu icumi urumva arimo arabubakira aho bagomba kuba ukimara kubona urugendo igihugu icyo ari cyo cyose uzajyamo wajya muri Amerika wajya i Burayi wajya muri Afurika ukitegura urugendo uzahita umbwira itike nzahita nyishyura reka baguheshe umugisha bamuhesha umugisha mumuhesha umugisha nabashaka kumushyigikira mukoresheje telefone reka tubahe telefone ye yivugire 0 7 8 54 6 39 61 0 7 8 54 6 61 0 7 8 54 6 61 niyo nshuti Theogene murakoze reka ndishimye kandi nshimiye umushumba hari ibyo ntabona uko mvuga n'uko nsobanura Imana imuhe umugisha Imana imuhe umugisha mwinshi ubu iri koti ni irya gatatu mbonye mu byumweru bibiri Imana ibivuzeho najyaga ngira umubabaro madamu we afite ibitenge atagira umubare wa neno na ubu arimo arabitanga bamwita njya pasa bambaye ubusa bamuha mbese ayambika abane rero nkareba ariko madamu ko bamuha ibitegege ntibamikoti aho tugiye bagaha madamu nge ntibami none amakoti arimo arazira rimwe uburyo ntabona uko mvuga ikindi muri njye ndanyurwa mu bintu Imana yankoreye harimo kunyurwa abantu bambwiraga kutagura pasiporo ndagura pasiporo ariko uza abana icumi mu rugo murabazi babasore agafuka k'umuceri twe tukarya iminsi ine 25 ke utagira ngo turye kumwe wewe ushira ukabibona kuri gushira twe ntago ari gushira kurya ukagira ngo uratoboye muze urumva wafata amafaranga ukajya kugura pasiporo harimo abigasogondere harimo ugiye kujya muri university uyu munsi twe turi ku meza ambwira ngo dadi nzatangira mu kwa karindwi mwese nta kuntu wakwigeza inyuma ugashyira mu kwa munani urumva imibare iba irimo ibihekane kandi nzi ko aziga iniverisite akayirangiza njye nize atandatu abanza yonyine ariko ndi gushaka uburyo bajya kwiga za iniverisite bakwiye ku mihanda Imana imuhe umugisha kabirirwaga banjombi bikwasi ngo ujye uyigendana ujye uyicarana ndayicana se ubundi njya hehe ubu igihe kirageze ngo ayingurire Imana imuhe umugisha Mama Lionel nayo ngo ari cy'umwuka bari amubwiye ese ari uwo byagushije bene data niba ari amatorero agiye gukira niri amen aleluya urakoze cyane Pastor Theogene nange ndagukunda uri musaza wanjye
twaturutse hamwe nange nifuje kukwambika kostimu ejo uzansanga mu iduka nange nkwambike kostimu nziza cyane amashyi meshe kaise mwanyemera tugakomera imana yacu amashyi imana ihabwe icyubahiro Sinzi ukubigenza Sinzi n'ukubikora Icyo nzi n'uko Iyo utegetse biratungana Sinzukubigenza Sinzi n'ukubikora Icyo nzi n'uko Iyo utegetse biratungana ariko Imana ibaho umugisha ko mwamfashije kubwa icyubahiro cy'Imana tegeka mwami tegeka mwami tegeka mwami oh tegeka mwami Zigende tegeka mwami Ibyananiranye tegeka mwami Tegeka mwami Tegeka mwami Tegeka
utungana imisozi miremire nayo ibasha kwika inzira z'inzitane nazo zirarangira ibyananiranye byose bitabishoboka ntabwo ushobora kuyoberwa ikintu cyakuzanye hano